gukina, ukuntu sibyo? Twagenze neza. Ariko rero turahatwitse. Umva cyane pe, birenze. Turoroshye se? Turebe utwo twe. Katurebe. Kubona Uzi ko dutwika? Shaka. Shyiramo n'ako Cyakoze. kavidewo kandi gakurikiyeho turebe. Ako ngako iya. Aha. Yesu, umva ari twiza. Noneho umva ko banze Sha, kuduforominga. turahatwika, turahatwika, turahatwika. Ziraboneka, Yesu we. Harahiye, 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 harahiye. Numva mwazamura urusaku Yesu we. kugeza n'aho umuntu abasuhuza nimwumve. Ntabwo twaretse. Biki? Nuwahiye. Bite byawe? Muraho. Mwiriwe. Nyiriwe neza. Kuki se numva mwazamura urusaku rwinshi, byagenze bite? Hari ikibazo? Mbese Nta hari kibazo ikibazo twateye. kirimo? Eh? Nta kibazo twateye. Ko numva muba mwatubujije, ubwo uzi aho n'urutse hariya numva urusaku rwanyu. Ese turi gusakuza koko? Ni Oya, ubundi abantu se bose reka aho mbabaze. tubangamiye pe. Reka Hano hantu mbabaze. turi haratuje. Njye nurutse hariya numva musakuza, murakora iki Twarimo hano? twirebera utuntu Nyine tumaze ni utuntu turimo gushutinga, nyine twari tumaze gushutinga. Iyi Twari turimo twafilime. tureba nyine utuntu tumaze gukina ngo turebe niba ari sawa. Gushutinga ni ibiki? Turimo Nyine dukina nyine filime. gukina filime, comedy. Filime se mwazikiniraga hehe? Twazikiniraga. Hano hose. Hano hose nyine twakiniraga. Muri izi Aha ngaha hose? Ninde se wabahaye uburenganzira muri uyu mudugudu kuza kuwukiniramo ibyo bintu? Oya, ariko Icyo tuba dukina bihungabanya umutekano Ni ukubanza gusaba se? Reka mbabwire. Yego. Mwakiniyemo hano aha ngaha, murabizi ko Ubundi uyu si ubwa mudugudu mbere tuba tuhaje dukeneyemo kuhakinira. umutekano. Ako nta mutekano Muba mwazi twangije. kuduteza umutekano Nta mukeya. mutekano twangije, muyobozi. Kandi si n'ubwa mbere Ubu se tuhaje. amazu hano bamaze abajura burira amazu hano bose, ubu twabatandukanyiriza hehe namwe? Nawe urabona turi abajura. Eh? Twe ntabwo turi abajura. pe. None Twe se turi abakinnyi ba Uyu filime. mwana yaza kwiba, uyu mwana yaza abakinnyi ba kwiba. filime. Hari ahandi mwigize mubona ahantu hose mwajya hari abantu bameze nk'uku nguku mumeze hano, mwateje akajagari? Nyine wenda abantu ntabwo bamera kimwe, ariko abantu benshi tubona baba babikina None se- kuko ukuntu tugenda tubona ku mbuga. Nawe wigira ngo uri umuyobozi Tubona ngo bose. tukande. Oya, mwivugira rimwe, ntihagira umwe usobanura ikibazo cyanyu. Okay, Okay, sawa. nta kibazo. Hari ikintu twangije uretse kuba wenda ngo uri umuyobozi uzi nyine dushyiraho ibintu by'amategeko akakaye, hari ikintu twangije mu bigaragara. Ntabwo ari ukuvuga ngo umutekano, ibi ngibi twarabyanze mu mudugudu wacu, ntabwo ibintu nk'ibyo ngibyo tubishaka. None se Urumva? ko nta tabi tunyweramo, ko nta Nta bimogi, nta kina. ko nta busambanyi, nta kintu tuzanamo kidasanzwe? Ngaho mumbwire, mukina ibiki? Ni ibiki mukina ku buryo muza kuvuga ngo murimo kuza gukina hano muri uyu mudugudu? Nta n'umuntu mwabisabye, nta n'uwabibabwiye. Ibintu dukina ntabwo ari ibihungabanya umutekano, ni ibyigisha abantu. Dukinira ku Gato Media TV, niho bisohokera, nawe wenda wajyaho ukareba. Nawe Ntabwo ari Nta ibintu bintu tukubeshya. Reka mbabwire rero. Yego. Reka mbabwire, ibyo bintu murimo kumbwira byose ntabwo mbyumva, sinanabyumva. Oya, Reka abagabo mbanze banzi mbabwire. bireba kuri telefone. Muceceke, muceceke. Okay. Muceceke. Ça va, ça va. Muceceke. Twakumvishe, papa. Niba mushaka gukorera muri uyu mudugudu, uretse ko bitanashoboka, Kubera iki muzaze mu bidashoboka? nteko kuwa kabiri. Hanyuma? Urumva? Muzaze mu nteko, hanyuma mubisabe, muhaguruke mubisabe mu nteko babibemerere, kandi niyo babibemerere ntabwo muzagaruka muri uyu mudugudu. Cyangwa Murimo murabyumva? Twashaka ahandi hantu tubashyira. Ushaka ruswa. Eh? Ushaka ruswa, nakumvisha. Ruswa. Ibyo bintu Ushaka tuzi ko ruswa? abantu Urimo uranyumva? bose Ariko bakina. aka gahungu ni akahehe? Ushaka Ariko ruswa, muyobozi. Akagahungu muri mwebwe akagahungu ni Uyu nguyu turakinana nawe, uyu nguyu nawe tubereye. Tubona Hanyuma abantu ruswa benshi. ruswa ninde uyibabwiye? Oya, twabiretse. Ninde ubabwiye ruswa? Twabiretse. Okay, ça va, Ahubwo ça va. Ninde ubabwiye ruswa? Muhaguruke kwanza munagende. Se muyobozi, basi cururuka. Basi. Cururuka. Muhaguruke mugende. Ngo ruswa, nta n'isoni. Cururuka wenda nakaba Ubwo bugambo bwawe nta n'isoni. Nakaba kanyuzemo. Ni ururimi Nakaba rwari kanyuzemo runyereye, muzehe. ihangane muyobozi. Ntabwo tubashaka hano. Hari igihe yaba yagize ngo tuganire. arakomeza, yaragiye gukina nk'uko tubikina. Murabyemera Ariko cyangwa nzane mpamagaze kwa Nyagare? Oya. Mpamagaze kwa Nyagare. Turumvikana. Nta bwumvikane Tubabarire. dufitanye. Basi tubikuye Oya, ku mutima, ntabwo nta tuzongera. bwumvikane dufitanye. Umudugudu wacu ntabwo ukenera ibintu nk'ibyo, n'abandi twarabirukanye, nta bantu nkamwe dushaka ahangaha. Mwabyumvishe? Okay. Nizere ko mubyumvishe. Okay, nta kibazo. Ibintu ukoze ntabwo ari byo. Muze twigendere. Nimugende. Twigishaga abantu, ntabwo twari turi Umva, muze twigendere. Muco, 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 muco. Twigendere wawe. Muco. Nimufate ibikoresho byanyu twigendere. Twitahe. Muco. Zana tugende. Sawa, murakoze, ntabwo tuzagaruka mu Ngaho mudugudu ngaho wanyu. Ngaho ngaho. Usangire ubutubabariye. Mugende, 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 mugende. Wasanga byari kuzafasha n'abana bawe, ariko buriya ibintu tuba twigisha byigisha abantu. Ese ayo abana masomo muzana hano arakenewe ra? Umva, arakenewe nyamara cyane. byari bikenewe. Byari bikenewe cyane. Muco. Ntacyo, buriya nubitekerezaho. Nta kibazo. Nawe uragenda aho Mugende, utekereza mugende. urebe. Sawa, ibihe byiza. N'abayoboye inzira mu nteko. Sawa, ibihe byiza. Mu nteko y'abaturage cyangwa mu muganda, aba ariho muzabizana. Urebe kuri channel urebe. Oh, mwewe mwewe, nunareba ndabizi ko urabikunda, ujye kuri Ariko wagahungu we, wamvuye imbere, wagiye. Ça va, ça va. Wagiye. Nari. Ndabona muri gukora amasuku, ko mwakesheje se? Nyine haba hakeye kubera Urukundo ngukeneyeho ntabwo ari urwo Yesu yadukunze. Wahoranye inzozi zo kuzakina filimi Nkusa ni inkuru nziza. Ubu turi kwakira abantu bose bafite impano zo gukina filime kandi ku buntu. Watwandikira kuri 078385 969, cyangwa se ukadusura ushaka kureba ibyo dukora, ni kuri YouTube channel Just TV Show.